on the beat. You can wish. Hey! Things say they why. You are bad guy. Something on the beat. Data bariho gukiza umuntu, data bariho gusayidira umuntu, data bariho kugenda mu buzima bw'uyu muntu, data bariho kurekura uyu muntu, bariho kumurakuza muhambuza mu izina rya Yesu Kristo. Data kora, data garagaza ko Imana ikomeye, data igaragara Mana nyagasani. Oh Yesu, waravuze ngo uzadutabara, waravuze ngo uzatugenderera, waravuze ngo uzakora byose dukeneye. Korera uyu mwana No. Pastor Rai. Pastor Rai. Garagaza cy'amahanga ndavuze ngo rekura ibintu byose bari wowe kuzitura bari wowe gucagagura bari wowe kwasaka mundekera umuntu wanjye n'uwanjye Pasiteri garuka hano urirukanswa n'iki? Ko mbona wirukanka nk'uwasaze byagenze gute? Yesu nashimwe. Pasiteri agenda yiruka mu muhanda. Ahora n'iki wa Mungu? Bigenze bite? Ceceka. N'izina rya Yesu. Nese habaye. Umuntu w'umupasiteri agenda yiruka mu muhanda ra. Umva nkubwire. Ya baba. Umva. Ariko bigenze bite? Nasengeye benshi kabiri. Nasengeye benshi. Sengeye umuntu. Ya baba. Yakoze Imana irakora reka nkubwire. Mbere nabereye nitwa njyewe. Kutavuga se ngo ugwishe ku ntego bimeze bite kutambwiye? Cyaka umunaniro. Yewe. Umva rero nkubwire. Sengeye umufuna muheto w'umuntu. Sengeye umuntu ngiye kumva numva. Ikintu kimuvugiyemo. Cyavugaga ni igiki se? Cyagaragaraga se? Abazimu nyine urumva ikindi ari cyo. Abadayimoni ngo ngiye pasiteri umushumba w'Imana ngo nkubitanye ice njyewe. N'izina rya Yesu. Bikaba ari byo bitumye wirukanka kuri. Ubwo si kuntu bigoranye. Baba data we. Nese umuntu w'umupasiteri atinya amadayimoni cyangwa ahangana. Nasengeye menshi. Nasenze kanyarira. Nsenga ibukavu nsenga ingoma nsenga. Ariko se umuntu nka pasiteri agira ubwoba bigeza. Ariko abapasiteri iminsi nabo atari wowe sha wewe ibintu byo gusenga wowe n'ubundi ukuntu usenga werega wewe wibera mu business ubuze gusengera umuntu imyuka mibi ngo yigire yamusengera abazimu ndabavugisha ariko kubarwanya byo
abapasiteri b'abanyagoba nkamwe ntabwo bakeneye uriya ngewe nshobora kugenda nkamusengera agahita akira bon ubwo uri bumusengera agakira gerayo amahoro jewe ngwino ujya kunyereka nje ahantu kukwereka iki ngwino ujya kunyereka akira ngo amaso yawe akira agenda bari urebeshe ugenda unyereka ahantu ari musengera akire shangiye nasengeye benshi abapasiteri nkamwe amapasiteri nkamwe ba feke ntabwo tubakeneye genda umusengere nawe ngwino ujya kuhanyereka dukuri kubundi wanda ngwino pasiteri ujye kuhanyereka tugenda akubundi nk'umuntu gusengera umuntu akire tujya kwisengera urekire usuwe ko nasenga amasengesho ngwino uhanyereka gusa uhantungire urutoki birahagije gusa nyagasani ngwino ujya kuhanyereka wanda ngina gucaka ngwino uhanyereka igihe nkwereka imbaraga z'Imana genda ujya kuhanyereka tugende ngwino ujya kunyereka umukozi w'Imana n'uyu nguyu ngwino ariko ngwino umfashe tumusengere kira ku mbaraga z'Imana kira subhanahu wa ta'ala kiza uyu muntu kira subhanahu wa ta'ala kiza uyu muntu imyuka mibi uyikuremo yimuvanemo yose kira haguruka umuntu abaye muzima ntabaye muzima bose babireba abapasiteri birirwa babeshya ngo basenga ibikiza niweho umva iyi ni njyewe niwewe muvandi ngwino nkujyane iwawe mu rugo ngwino fata tugenda imyuka mibi ya za karande yo mu miryango ngwino nkujyane iwawe mu rugo udukweto twanjye ngo dufata ngwino nkujyane iwawe yemwe kwa garase muraho yo madamu wawe neza madamu nari nkuzaniye umuntu wawe twende muyambire Yambira uyu mugabo wawe nsanze yabereye haruguru yafashwe n'amashitani ndamusengera niyo gipfa kubera uzi ndi umukozi w'Imana arakira nari mukuzaniye mu rugo rwe nsanze umukozi w'Imana niyapfa yananye abana bangana gutya se aba bana bose none se ubu abashaka kuko papa aguma mu rugo ni bana ni mwebwe mubishaka abatabishaka kereka uwo uje tukajyana wajya ubwibwa ibyo mandazi mwumve muceceke uramaze ubwo papa agiye guhitamo abatwara na mama asigarana ni bande bashaka kujyana na papa mumufate mugende uzi nijyana n'aba bana nzagaruka namwe mumufate mugende mwijyanire none se madamu abana ushaka gusigarana nabo nawe ubundi bariya ntabwo bari abantu sinzi aho yabaruhuje bariya ntabwo ari abana nibo bana Hata mama wetu zanga kiri ya mtaani. Nibyo kuzichukua.